Reka twongere tugaruke mu kiganiro cyacu kuri uno munsi wa none, kuri no tariki ngira ngo ya 10 y'uku kwezi kwa kabiri, muri mwaka w'ibihumbi 2022. Tunejejwe no gukomeza amasomo yacu, tungere tugukomeze volume noneho ya 4. Tunejejwe no kubyegereza mwese mu masomo ya Bibiliya, mu materaniro mukorera mu mago yanyu. Se twarababwiye ko mwajya mukora amateraniro mu mago yanyu mukifashisha bino byanditswe tubaha mu buryo bwo kwigisha Bibiliya abavandimwe banyu n'abana banyu na za famiye zanyu, kugira ngo murusheho gusobanukirwa ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, aho butandukanyira na ziriya nyigisho mujyamo mu madini ya dimanche cyangwa se mujyanamo n'abana banyu ngo ni Sunday school, ariko ugasanga nta mumaro bigira, ntibibuza abana banyu kuzakura bagakora iby'ingeso mbi za kamere bidashimisha Imana, kuko bitarimo umwuka rero w'Imana ntacyo byabamarira ibyo muri za Sunday school z'abanyedini. Ahubwo icyabagirira umumaro nuko mwe bw'ababyeyi ari mwe mwafata iya mbere mu kwigisha abana banyu mu mago yanyu, bakabona murasengana, murigishanya Bibiliya, muri abarimu babo, murabiyegereza, murabaganiriza. Ibyo nibyo byagira umumaro kuruta kuba mubafata abana banyu mukabahereza amadini akazabakuza mu by'inyigisho z'ibinyoma kandi bitababatura, kandi bagakura ari abakamere, ndetse bakazarengaho bagatangira nabo gucengerwamo n'amatwara y'idini. Amadini akaba manipira cyangwa se akaba ariyo abayobora mu buzima bwabo, nabo imitungo yabo bagahora bayihereza abanyedini. Mwebwe ababyeyi mugatakaza agaciro kanyu n'icyubahiro cyanyu n'ijambo ku bana banyu mwibyare, kandi ari mwebwe babyeyi babo, kuko mutigeze mugira igihe cyo kubyegereza ngo mubatoze kubaha Imana, mubatoze kubaganiriza. Birashoboka ko bigoye bitewe n'igihe ababyeyi baba bafitanye amakimbirane, baryana, bashwana imbere y'abana, ariko nibyo byose tubabwira ni za kameremere ziba zitarapfa muri twe. Umugore kamere ntipfe, umugabo kamere ntipfe, couple cyangwa se umuryango bagahora mu mwiryane, bigatuma bagira n'isoni zo kuganiriza abana babo. Cyangwa ugasanga abana babogamye kuri mama cyane, papa ntibamwikoza, cyangwa se abana babogamye kuri papa cyane, mama ntibamwikoza. Ariko cyane cyane usanga abana babogama kuri mama nawe ntashaka kubegereza papa wabo, umwiryane ukaza gutyo. Niyo mpamvu biba ngombwa ko muterura abana banyu mukajya kubahereza ibikoko, inyamaswa abantu zo mu madini. Izo nyamaswa abantu zo mu madini zitanababyaye, zitanabareze, nazo zikazaba koropa ubwonko, mukazaza kubona ingaruka zabyo nyuma, ko abana ntacyo babamariye, ahubwo bagiye gukimarira ya madini mwabashyizemo, kuko mwarabagabye, mwarabatanze. Mukazaregreta rero ababyeyi, mugasanga nta jambo mugifite ku bana banyu, kandi ari mwe mwababyaye, ari na mwebwe mwabareze. C'est bien que rero muva mu mirimo, mukizwa mukava mu mirimo ya kamere, mukayihana neza mwihanukiriye, kugira ngo mwongere mugarure ibintu mu buryo, mwiyegereza abana banyu. Izo ni intambara twese ababyeyi tugira, ariko turagenda tuzirwana, Yesu adufasha kuzitsinda. Rero tugiye kuganira gatoya, uno munsi turaganira kuri bino byanditswe bituri imbere. Murabona ibyanditswe imbere yanyu hano kuvugaho. Hano murabona handitse ngo inyigisho za Yesu zari mu matsinda atatu. Hari inyigisho Yesu yabwiraga abakuru b'idini, izo ni iza mbere. Izi nyigisho Yesu yabwiraga abakuru b'idini zabaga ari inyigisho zitandukanye n'abantu Yesu yabwirizaga bahejwe n'idini. Matayo 11, muhasome, mukingure Bibiliya zanyu, mubanze musome abakuru b'idini muri Luka 11:38-54, Yohana 10 guhera ku murongo wa 24-26, musome kandi Luka 20:19-25 na Luka 20:3 umurongo wa 2. Turaza kwasomaho hamwe na hamwe. Ku bantu bari barahejwe n'idini, ngorwa, abapfakazi, imfubyi, ibimuga, abarwayi, abafite abadayimoni, abazingamya, abantu nk'abo idini ritahaga agaciro, ritanashakaga, kuko babonekaga nk'abantu bajugunywe. Ni Matayo 11:27, Matayo igice cya 5:8-16. Igice cya 3, inyigisho Yesu yabwiraga abigishwa biwe, yiherereye n'abigishwa be. Tuzisoma muri Matayo 13 umurongo wa 11 kugera kuri 17.
ibi ni ibice bitatu by'ubutumwa bwiza bwa Yesu. Ni ukuvuga ngo rero iyi nyigisho za Yesu zari zigamije iki? Mwibuke ijambo muri Luka Yesu umwuka w'Imana yabwiye Simeyoni mu gihe ntituri buhasome kubera umwanya ariko muhashake, bagiye gutura Yesu mu rusengero, Simeyoni akabona umwana. Umviriza amagambo yamuvuzeho. Yaravuze ngo, Yesu yavuze ngo uyu ashyiriweho kugira ngo benshi bagwe, benshi babyuke, kugira ngo kandi ibiri mu mitima y'abantu bize bihishuke, ngo azaba ikimenyetso kigibwaho impaka. Yesu yarazanywe no guhishura ibiri mu mitima y'abantu. Kubera iki? Kuko ikiremwa muntu gifite kamere ya Satani. Kamere ya Satani ni meziti. Kamere ya Satani ni ukwishyira hejuru, ku buryo Satani yashatse kurenga Imana. Uko niko n'ikiremwa muntu kishyira hejuru kigashaka gusumba Imana. Dushaka gusumba Imana mu kuvuga, dushaka gusumba Imana mu gukontrola isi, dushaka gusumba Imana mu cyubahiro, dushaka gusumba Imana mu gukiranuka, dushaka gusumba Imana mu bikorwa, dushaka kuyiruta mu bintu byose. Yesu rero ubutumwa bwe bwari buje kugira ngo bukubite hasi icyitwa kamere muntu yose aho iva ikagera. Nibyo rero twanditse hano mu bikurikira ngo inyigisho z'ubutumwa bwiza zari zigamije gusenya ubwirasi n'ubwibone bwa kamere muntu. Iki ni icya mbere. Kugarura icyubahiro cy'Imana mu bantu, guhishura abari mu bwami bw'ikinyoma ari idini n'abari mu bwami bw'ukuri itorero. Yesu yabwirizaga kugira ngo atandukanye ibisobanye mu byo abantu batekerezaga. Niyo yari intego ya Yesu. Ibintu byari bisobanye. Abantu ntabwo bari bazi iby'ukuri n'iby'ibinyoma. Ntabwo bari bazi ibya Satani n'iby'Imana. Ntabwo bari bazi abanyakuri n'abanyabinyoma. Ntabwo bari bazi abatoranijwe n'Imana n'abatoranijwe na Satani. Ibintu byari bisobanye, ntabwo abantu bari bazi umuco n'umwijima. Guhishuka rero kwa Kristo wari umucyo uje kumurika mu mwijima, kugira ngo umwijima Yesu awerekane uko uteye n'uko umeze, awushyire ku karubanda, awushyire ku mugaragaro. Twinjire rero gatoya mu byanditswe byacu. Reka duhere kuri Luka 11. Luka 11 twumva ukuntu uyu mwanditsi Luka avuga. Ni mubumbure Bibiliya zanyu, turi mu masomo. Haragira hati 38. Yesu aragira ati, umufarisayo abibonye atyo aratangara kuko atabanje kujabika intoki mu mazi ngo abone kurya. Duhere kuri 37. Akivuga ibyo, umufarisayo aramurarika ngo aze iwe basangire, arinjira aricara arafungura. Umufarisayo abibonye atyo aratangara kuko atabanje kujabika intoki mu mazi ngo abone kurya. Umwami Yesu aramubwira ati, mwebwe abafarisayo mwozi nyuma y'igikombe n'imbe, ariko mu nda yanyu huzuye ubwambuzi n'ububi. Mwabapfumwe. Ari jyewe nise abantu abapfumwe avuga ngo ndatukanye. Ariko reba Yesu ntiyigeze ati ananirwa gutinyuka kubita abapfu, kandi baritwaga ko ari abakozi b'Imana. Mwabapfumwe. Iyaremye inyuma siyo yaremye no mu nda, ahubwo ibiri imbere abe ari byo mutanga n'ubuntu, nibwo byose bizabatunganira. Ngo ariko muzabona ishyano bafarisayo, kuko mutanga kimwe mu icumi cy'isogi na nyiragasogereza n'imboga zose, mukirengagiza gukiranuka no gukunda Imana. Arababwira ngo ibyo mwari mukwiye kubikora na biriya ntimubireke, kuko barobanuraga amategeko. Yerekanye rero uburyarya abo bakoreramo. Natwe inyigisho zacu zigenda zirondora abanyamadini, tukerekana uburyarya abo bakoreramo, kugira ngo mubumenye, musobanukirwe ubugombe bwa Kristo n'indyarya ziri aho ngaho hanze, zibashakamo indamu, zibashakamo amafaranga, zitwaje imirimo y'Imana, zitwaje insengero, zitwaje ibiterane, zitwaje ngo amaproje yo gukorera Imana imfubyi abapfakazi, zitwaje ngo amaradiyo, ngo amateleviziyo. N'indyarya nibyo Yesu yahishuraga. Izi rero ni inyigisho Yesu yabwiraga abakuru b'idini, abahishura kugira ngo bamenyekane, rubanda babamenye n'umwuka ubakoreramo.
nidusimbuka muze kuhakomeza mugeze muri 54 mwumve inyigisho Yesu ukuntu yacyashya abakuru b'idini. Nidusimbuka tukajya muri Yohana igice cya 10 duhere ku murongo wa 24 24. Ngo abayuda baramugota baramubaza bati uzageza he kutuyoberanya niba uri Kristo utwerurire. Yesu arabasubiza ati narababwiye ariko ntimwizera, kandi n'imirimo nkora mu izina rya Data nayo irampamya, ariko ntimwizera kuko mutarabo mu ntama zanjye. Intama zanjye zumva ijwi ryanjye, nanjye ndazizi kandi zirankurikira. Nziha ubugingo buhoraho kandi ntizizarimbuka na hato iteka ryose, kandi ntawe uzazimvuvunura mu kuboko kwanjye. Data wazimpaye araruta bose, ntawe ubasha kuzivuvunura mu kuboko kwanjye. Njyewe na Data turi umwe. Abayuda bongera gutora amabuye ngo bayamutere. Yesu arababwira ati naberetse imirimo myinshi myiza yavuye kuri Data, none nuwuhe murimo uri kubatera kuntera amabuye? Urumva ubutumwa nyakuri. Reka mbabwira akantu kamwe mutari muzi. Ubutumwa bwiza tujuru burarenganywa, baraburenganya, kuko ubutumwa bw'ukuri, ubutumwa bwiza buzura ibiri muri kamere z'abantu. None ibintu biri muri kamere z'abantu bikazura umujinya, ishavu, ba bantu bagatangira kukurwanya. Iyo niyo ntambara jewe Bahati nahuye nayo. Ntabwo ubutumwa bwanjye bwaje bushaka gukaresa no kwinginga abantu, no gushaka abayoboke benshi, no gushaka abafana benshi, no kujya banzanira amaturo n'ibya 10 sapoti zabo. Umwuka yarabimbujije. Ubutumwa mvuga nubwo gukubita kamere muntu ngo icishwe bugufi, umuntu acishwe bugufi, icyubero cya Kristo kizamuke. Niyo mpamvu ntajya mbabarira, ntagira isoni zo kuvuga ukuri kweruye, bakabinyangira ariko Imana ikabinkundira. Rero ubutumwa nyabwo burarenganywa. Nubona uvuga ibintu bitarenganywa, bidakubita kamere muntu, ntabwo buba ari ubutumwa bwiza, buba ari ubutumwa bw'ibihimbano. Vrai message irarenganywa, barayirwanya. Niho uzamenya ko uvuga ubutumwa nyakuri, kuko nubwo butumwa buba bufite ba nyenebwo. Hari amatsinda atatu. Hari abafite umwuka w'abafarisayo, aribo banyonzwe cyangwa se bamizwe n'amadini, abo baraburwanya. Hari igice cya kabiri cy'abantu bari mu isi bishakira ukuri, baryoherwa nuko kuri gusa ariko ntikubahindure, abo nabo bakagufanatiza. Hakabaho n'abandi bari bafite inzara n'inyota by'ukuri, bashakaga uko kuri bakubuze bitogota mu mitima yabo. Abo rero nibo muhuza, kandi mwe nabo baba bake. Aba rero nibo Yesu Kristo yabwiraga abakuru b'idini. Arababwira ngo impamvu mutabyumva, ntago murabo mu ntama zanjye. Intama zanjye zumva ijwi ryanjye, kandi ntawe uzazimvuvunura mu kuboko. Uko niko Yesu yabwiye abakuru b'idini. Hakuca bugufi, ahubwo ngo batora amabuye bajye kuyamutera. Niyo mpamvu yabwiye abigishwa be ngo ab'isi nibabanga muzamenye ko ari igihe babanje kwanga, kuko ntari uw'isi. Abana b'ubwami tuvuga ubutumwa bwiza bw'ukuri, isi batwanga. Isi twanganiye, mugira ngo n'abapagane bangaba bo hanze batwanga, nabiyita bene Data bo mu barokore, nibo batwanga. Niyo mpamvu uzasanga naho bicaye mu masaro yabo, aho bahuriye, topike ni Bahati, topike ni Clarisse, topike ni Musisi, topike ni naka, kuko bigisha ibyo bo badashaka. Hakwivuga ko bwabo ngo bitindeho, batinda ku by'abandi. Ubutumwa bwa Yesu rero buhishura kamere muntu n'imiterere yayo, kugira ngo isohoke imenyekane n'uburyarya buyirimo, icyubahiro kibi cya Kristo, umwana w'umuntu acishwe bugufi. Turakomeje. Nimusoma na Luka 20:19, 25 bamugerageresha umusoro, na 23 kabiri bajya kumurega ngo ntago ngo atanga umusoro, ngo agandisha abantu gutanga imisoro ya Kayizari. Iryo ni ryo ryatsinda ry'abafite umwuka w'amadini, umwuka w'insengero, umwuka w'amatiku, umwuka wo gusebanya, umwuka w'inzangano, umwuka w'amashyari, urumva, umwuka wo gusharira, umwuka w'umujinya, ku buryo babonye ukazi yo kugambanira umuntu uvuga ukuri bamugambanira, bantanga rwose. Nuko bamera. Abo turabamenyereye kandi turabazi, bariho ubu nibwo batangiye no guhishuka dayeri, kubera ko kuri gutangiye kubarondora. Nukuvuga ngo rero mwe nabo ngaho
nibo uzasanga bagenda badushakaho impamvu, bahora bagenzura ubuzima bwacu, ko turya, bashakisha amakuru yo mu ngo zacu, nimba twarahukanye cyangwa se nimba twarafunzwe, nimba polisi yaradufashe, nimba twarakoze impanuka z'amamodoka, nimba turembeye mu bitaro, nimba tumeze nabi, kugira ngo bakore umunsi mukuru bishime. Banezezwa nuko abakiranutsi n'abahamya Yesu bagira ibyago, ariko bo bakibagirwa nabo ubwabo ko bari mu isi, bakibagirwa yuko nabo ubwabo ibiba ku bandi nabo byababaho, ariko kamere zabo zikabigira topic. Niyo bashaka kurwanya ukuri baravuga ngo ngo se nguriya ngo ubwiriza ngo yasutse imisatsi, ngo akabwiriza ngo yatoboye amahereni, ngo amatwi, ngo akabwiriza ngo yambaye ipantaro, ngo akabwiriza ngo yisize amarangi, ngo ubwo se ngo n'ubutumwa cyari kuvuga. Bo bareba ibigaragara bagaca urubanza. Ariko umwuka w'Imana ntabwo afite limite mu gukoresha uwo ashaka gukoresha, mu kuvugisha uwo ashaka kuvugisha. Avugisha uwo ashaka, yaba n'umunyabyaha, yaba n'umupfumu, yaba n'inyamaswa, yaba n'umupagani, bose umwuka rero abakoresha kubavugiramo kubera inyungu z'ubwami bw'Imana, abo muyoboro. Bo rero bagaca imanza z'ibigaragara, ariko batazi ibyo mu mitima y'abandi. Nibo baba n'ingene uzumva bavuga ngo wowe wose ntiyahukanye, ngo ntiyatanye n'umugore. Ese gutandukana n'umugore bibuza Imana gukora? Gutandukana n'umugabo ugira ngo bizabuza Imana kugukoresha, ishaka kugukoresha? Cyese kwemerwa n'Imana ugira ngo utandukanye n'umugabo wawe bizabuza Imana kukwemera? Iby'umugore n'umugabo ntaho bihuriye n'iby'ubwami bw'Imana. Umugore n'umugore ni mu mubiri, umugabo n'umugabo mu mubiri. Iby'umwuka ni iby'umwuka. Ngo wose ngo nitwumvise yuko ngo bamufashe ngo yarwanye, ngo yasinze, yagize gute. Donc ni uwo mwuka w'iyo groupe y'abafarisayo ugenda ushakisha impamvu zo gusenya ukuri. Ariko noneho biba byiza iyo babikora gutyo, bitema umwuka w'Imana arushaho kugukoresha birengeje, kuko bagenda bashaka impamvu mbi, ntabwo bashaka impamvu nziza. Iteka baba bagushakaho impamvu mbi kugira ngo bagusenye. Orike kugusenya ntibikunda nabyo, kuko nimba Uwiteka ari ku ruhande rwawe se ninde wagushobora? Ngaho ikibazo aho kiri. Musome no muri Matayo 11:27-5-8, abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, abababaye, abarushye, abaremerewe, nabyo mu bisome. Mubone no gusoma mu byo rero Yesu yabwiraga abigishwa be. Matayo 13:11-17. Sinida kuhasoma ariko muhisomere. Haragira hati ngo amaze kubacira umugani w'umubibyi, biherereye n'abigishwa be, ngo baramubaza bati mwigisha, ngo ntago twasobanukiwe iby'uriya mugani. Arababwira ngo mwe mwahawe kumenya iby'ubwami bw'Imana, ngo ariko bariya ntibabihabwa. Bafite amatwi yo kumva ntibumva, bafite amaso yo kureba ntibarora. Ngo dore basobanurira ibyo. Kuki uyu mugani Yesu yawuciriye muri rusange abantu bose, amatsinda yose ahari? Abafarisayo n'abakuru b'idini n'abayoboke babo bahari, abarushye n'abaremerewe bari bahari, incike n'ingorwa n'abakene n'imfubyi n'abapfakazi. Ariko yajya kuwusobanura akawusobanurira abigishwa be gusa. Ni bwa buntu rero butangwa n'ijuru. Yarababwiye ngo mwebwe mwahawe kumenya iby'ubwami bw'Imana. Yesu yahishuraga iby'ubwami bw'Imana. Namwe ibyo turi kubigisha hano ni iby'ubwami bw'Imana kugira ngo bibafashe. Ntabwo dukeneye views, ntabwo dukeneye ko abantu batuyoboka. Muyoboke uwo mwami witwa Kristo. Murekane na Yesu wo mu nsengero za Dimanche. Uriya ntacyo azabamarira, kandi mubimazemo imyaka. Arabarya amafaranga, abarya imyanya yanyu, abarya ibintu byose, abarya imitungo yanyu, ntacyo abamariye. Kandi mwe mumwishyira, nimufate Yesu utabasaba ikiguzi, utabasaba ifaranga na rimwe, utabasaba ikintu na kimwe, ahubwo ashaka kubongerera, akabasaba imitima yanyu gusa ngo ayiyobore. Uwo niwe Yesu jewe Laurent Bahati ndi kubabwira. Abe mu ngo zanyu, abe mu mitima yanyu, abe mu bana banyu, abe mu bintu byanyu. Benshi bakunda kwibuka Kristo yuko ibyago byabateye, impfu zabateye, indwara, ibyago, amakuba, ibintu biremere, nibyo bituma bashaka mu maso y'Imana. Ntabwo Imana yumva bameze batyo. Haro yabwiye Yeremiya ngo bazantakambira ku munsi w'amakuba n'ibyago, sinzabumva, ngo kuko nabashatse ntababura. Ngayo nguko rero dukomeze. Ni kuvuga ngo rero aya matsinda uko ari atatu, tugaruke rero turebere hamwe kuri kino gishushanyo kindi.
murabona kino gishushanyo kibari imbere. Dusubiye kuri wa muntu wacu wa kamere. Umuntu wa kamere uva kuri Adamu. Hano niko handitse. Umuntu wa kamere uva kuri Adamu. Iki ni ikiremwa muntu cyose batuye isi bose. Stoke y'aba bantu twarayivuze. Ariko aba bantu rero turabasanga mu nzego z'ubuyobozi ku isi. Mu nzego nyobozi ku isi, abantu bari mu giti cya wa muntu wa kera wa kamere tumaze kubona muri volume ya 3, nibo barongora, ni nabo barongorwa, n'abagore n'abagabo. Aba bantu buzuye imirimo ya kamere, umuntu wa kera, nibo bayobora imidugudu ku isi, nibo bayobora imirenge, nibo bayobora akagari, nibo bayobora province, nibo ba ministre, nibo basirikare, nibo ba polisi, nibo baba ba perezida n'izindi nzego. Izi ni inzego za leta. Mu nzego z'iyobokamana mu madini, nibo ba bishop, nibo ba pasiteri, nibo ba profeti, nibo ba apotre, nibo baririmbyi, nibo ba diakone, nibo babitsi. Service zose zibaho ntago ziyoborwa n'abamarayika. Ziyoborwa n'abantu bashinzwe mu igiti cyitwa kamere muntu, gikomoka kuri Adamu na Eva, inkomoko y'ikiremwa muntu. Mumbwire izo nzego zose ziba ku isi, zigizwe n'abagore bashakanye n'abagabo, zigizwe n'abayobozi b'imidugudu n'imirenge na za zone na ba ministre n'inzego za leta n'inganda n'iki byose, bafite iriya mirimo ya kamere muri bo: umujinya, amahane, inzangano, kwikunda, kwifuza, gukunda amafaranga, kutanyurwa, ubugambanyi, ubwicanyi, ubwibone, kwikakaza, gasuzuguro, irari, ishari, amahane, intonganya, gukunda isi n'ibiri mu isi. Hanyuma mugashaka kumbwira ngo izo ngo zanyu, ibyo bihugu barimo, iyo midugudu, iyo mirimo ya leta cyangwa se izo nsengero bizabamwe amahoro bigizwe n'abantu bafite iriya mirimo ya kamere? Ntago bikunda. Niyo mpamvu uzasanga amakimbirane mu ngo, abagore n'abagabo bararyana, turarwana, turicana, turahemukirana, dukubita n'utunyundo, turagambanyirana, turafungishanya. Nakurikiye YouTube imwe yo kuri channel ngo y'umumama wafashe akana k'umugabo we kavuye kwa nyina akadumbukiza muri tanke y'amazi. Narakabonye kuri video. Mwibaza se ko ari ibiki byamukoreshaga biri? Ni kamere yamurenze, ntiyabona mwe muwe kuri kariya kana keza k'agakobwa kakiri gato rwose. Ntiyagirira impuhwe ako kana ngo akabone nk'akana ke, ngo kamutere n'amatsiko y'urukundo ko ntarwo afite uwo muntu. Muri we yari yuzuye umujinya w'umuranduranzuzi n'ishyari, yari yuzuyemo inzangano, yari yuzuyemo ubugome, yari yuzuyemo ubwicanyi, kuko kamere yatutumbye muri we. Abadayimoni barara bamubwiriza kugafata akagashyira mu mazi. Ngo kuko abantu bica, nimwumva abagore bica abagabo, mukumva abagabo barica abagore, mukumva imyigaragambyo mu gihugu, mukumva za kudeta, mukumva ngo bagabye igitero, ngo agatsiko k'amabandi ngo kica abantu 30 mu mudugudu. Ni kwa gututumba kwa za kamere mere ziri mu bantu. Ibikorwa byazo rero nizo ngaruka muba mwumva. Nimwumva mu maeglize ngo basubiranyemo insengero zanyu, barwanye, bateranye ibyuma, bagambaniranye, bashwanye, bibye amafaranga, imitungo y'urusengero, basambanye, bagiranye gutya na gutya na gutya, ni za kamere mere ziba zitutumba. Ngiki kibazo rero aho kiri. Abana rero b'ubwami tumaze kugira ubwo bwenge bwo kumenya ibyo, tugomba gusohoka muri ibyo bintu, tukiyambura uwo muntu wa kera utwarwa no kwifuza gushukana, uko twabibonye mu gitabo cy'Abefeso 4:20. Abizera tukambara umuntu mushya waremewe ibyo gukiranuka,
kugira ngo iyo mijinya n'amahane n'ubwicanyi n'ubuhemu n'ubugambanyi n'amashyari n'amatiku n'inzangano n'amagambo mabi n'ibiteye isoni byose n'irari ry'umubiri no kwifuza bituvemo, tugire ishusho ya Kristo. Ako niko gakiza. Uko turushaho kugenda twegera umwami mu mitima yacu, niko agenda turanduramo imirimo ya kamere. Ariko uko umuntu arushaho kugenda yegera idini n'urusengero abamo, niko imirimo ya kamere izarushaho gututumba muri we, kuko ari mu binyoma atari mu bya Kristo. Haleluya. Naho agakiza gafitiye ipfundo. Yesu rero yari yazanywe no kugira ngo intama ze azikure muri abo bantu bameze nk'ibisimba, azikure muri abo bantu bameze nk'ibikoko. Kandi Yesu yabonaga ibikoko biri mu madini biyobora amadini, ibikoko akabibona mu nzego z'ubwami bw'Abaroma. Sinzi ko muri kubyumva neza. Reka tubirebere hamwe kandi neza, mwitegereza neza icyo gipapuro mbashyiriyeho imbere iyo shusho. Aho murabonamo ukuntu Yesu yagenzuraga cyangwa se yarondoraga ibiri mu mitima y'abantu, akamenya n'utunyamaswa, ubwoko bw'inyamaswa zibakoreramo, kuko buriya kamere muntu zishushanya imiterere y'ibikoko. Uko ibikoko bimeze byose, uko mubibona mu mashyamba no mu matungo, bishushanya imirimo ya kamere muntu. Yesu hari abo yabonaga nk'intama. Intama yazibonaga mu bigishwa ba Kristo n'itorero rizavuka. Ihene, aho yavuga ngo nzafata ihene zishyira ibumoso, intama zishyira iburyo, ihene yazibonaga mu bayoboke b'insengero. N'ubu ngubu ihene nizo zuzuye mu nsengero, kubera ibikorwa bya kamere bigaragaza umuntu icyo ari cyo. Amasega Yesu yayaboneraga mu bayobozi b'insengero. Abwira abigishwa biwe, arababwira ati mwirinde, mumenye ko muri intama ziri hagati y'amasega aryana. Mugire ubwenge nk'inzoka kandi mugire amahugu nk'inuma. Amasega bari abayobozi b'insengero, ihene bari abayoboke b'insengero, intama bari abigishwa ba Kristo n'itorero rizavuka. Hano hepfo murabona ingunzu. Babwira Yesu baterega, va hano kuko Herodi atumye abaza kugufata. Arababwira ngo mugende mubwire iyo ngunzu muti umwana w'umuntu arakora kugera ku munsi wa gatatu. Ingunzu yazibonaga mu mwuka ukoresha abategetsi b'ibihugu, abayobora ibihugu, umwuka ubakoresha n'uw'ingunzu. Inzoka, Yesu yabonaga inzoka, akongera na Yohana Umubatiza akabihishurira, nabyo akabibona mu bayobozi b'idini ko umwuka bakoreragamo wabaga ari umwuka mu bayobozi b'amadini cy'abisengero, umwuka w'inzoka. Niyo mpamvu yababwiye ngo mwabana b'inzoka mwe, ninde wababuriye? Bamaze kumubwira ngo natwe Yohana ngo tubigenze tute, ngo mwabana b'inciramwe, ngo ninde wababuriye uburakari bugiye kuza? Ngo icyaha biti genewe ibiti, ngo kandi igiti cyose kitera imbuto ngo kiracibwa kikajugunywa mu muriro. Paulo we aje guhishurirwa, ahishurirwa imbwa. Imbwa rero ni bamwe bari baravuye mu itorero rya Kristo, baza bishushanya bigize itorero, ariko baje bashakisha indamu mu itorero. Nibo tugenda dusoma muri Timoteyo, urwandiko rwa mbere rwa Timoteyo, abigisha b'ibinyoma bo mu minsi y'imperuka bazazana inyigisho rwihishwa zizana kurimbuka. Petero arabivuga, Tito arabivuga, Paulo abyandikira Timoteyo, na Paulo akabyivugira mu nzandiko zose. Noneho abangaba n'ibiteka barwanya ukuri kubera indamu n'inda zabo no gushaka amafaranga, bitwaje umurimo wa Kristo cyangwa umurimo w'Imana, bakagenda bagashiraho udutsinda tw'abana aho hanze ngo babagize itorero rya Kristo. Bagahora noneho babatelefona bababwira ngo nimutwerere umurimo w'Imana, nimutwerere tugura ibyuma, mutwerere tugura ikibanza, mutwerere dufashe imfubyi, ariyo systeme yo kugira ngo babone amafaranga, kandi ababijyamo bose bazanira kurimbuka. Paulo rero yababwiye ngo mwirinde zambwa, ngo kandi mwirinde no gukeba kubi. Ibyo arabyandika, bibwira Abaefeso, abibwira Abakolosayi. Hano hasi Yesu arahishura urukungu, aca umugani abereka urukungu ukuntu rugenda rukangiza amasaka. Arababwira ngo nimureke urukungu n'amasaka bikurane, ngo ariko igihe cy'isarura nikigera ngo azabisarura.
bivuga ngo urukungu yavugaga n'igihe n'amasaka igihe bizasarurwa ntabwo ari fin du monde. Byatangiye igihe umwuka wera yamanukaga, nibwo urukungu n'amasaka byatangiye gutandukanya. Urukungu rero rushushanya abatizera, abapagani n'abanyedini, amasaka agashushanya itorero rya Yesu Kristo. Ibi rero mubisobanukirwe, mwongere mubikurure. Hanyuma ikibazo gita kivuka ni iki ngiki: wowe uri kutwumva uri hehe? Uri mu ntama cyangwa urabeshya? Cyangwa uri mu ihene ntubizi? Eske nimba utari mu ihene ntiwaba uri mu masega? Nimba kandi uvuga uti sindi mu masega, nibura ntiwaba uri ingunzu? Nimba utari ingunzu ubwo ngubwo ushobora kuba uri inzoka. Nimba utari inzoka uri imbwa, nkuko Pawulo abivuga. Nimba utari imbwa uri urukungu. Nimba utari urukungu uri amasaka se? Ese jyewe n'abandi he muri abo bose? Reka mbifurize ikintu kimwe: tujye mu ntama, tube intama. Intama ze zumva ijwi ryiwe, kandi ijwi ryiwe ni ryo kuri, kandi uko kuri kwiwe niko kubatura, kandi uko kuri kubatura gufite imbaraga z'umwuka, kandi umwuka iyo akujeho arakubatura koko, agenda gukuraho amahage, agenda gukuraho amashami yera imbuto mbi, ugatangira kwera imbuto nziza. Icyo gihe rero ntabwo uzahora wihana, nta nubwo uzahora usaba imbabazi, nta nubwo uzahora watura, kuko uzaba uri mu kunesha, ntabwo uzaba uri mu kuneshwa. Intama ziratsinda, intama ziranesha, zinesha imirimo ya kamere, zinesha ibitekerezo bya kamere, zinesha kwifuza kwa kamere. Izo nizo ntama. Ubaye rero uri kunesha imirimo ya kamere n'ibitekerezo bya kamere no kwifuza kwa kamere, uri intama pe, uri mu itorero rya Kristo, uri amasaka pe. Ariko n'indi mirimo ya kamere ihora ikunesha ukaba imbata zayo, swa turi mu rukungu, swa turi mu ihene, swa turi mu masega. Yesu rero abahe kubyumva no kubitahura. Twari mu masomo ya Bibiliya, ni mwene Sonora Bahati, kuri telefone guteranya 31 6 33 4 18 34 6 reka subiremo: guteranya 31 6 18 34 6 toujours ni kuri BTB. Mukore subscribe kugira ngo inyigisho tuzajya dupostinga zibagereho, muzikurikirane, mwongere zibafashe mu gukora amateraniro yanyu yo mu mago yanyu, naho muri hose muganirize bene data, mubabwirize iby'ubutumwa bwiza, kuko ibihe ari bigufi cyane, kandi umwami Yesu Kristo ari mu nzira kuza gutwara itorero ryiwe. Rero dufite amacano menshi, dufite BTB TV ariyo yiyi turi gupostingaho ibiganiro bishya, dufite Back to the Bible NR iriho amavideo menshi ya kera n'inyigisho zikomeye, ya mushobora kuyisura nayo. Dufite BTB Bahati kuri Facebook, kandi dufite na Pastor Laurent Bahati ya kera nayo kuri YouTube. Murumva ko dufite amacano menshi. Ayo yose ni mu buryo bwo kubafasha ngo musobanukirwe. Abafite ibibazo mushobora kutwandikira kuri comments, cyangwa se mushobora kutwandikira kuri za groupe ya WhatsApp z'abanyeshuri ba Back to the Bible. Aho hose tubasha kuboneka. Ibindi mureke gutekereza negative, mutekereze ukuntu mwaba intama za Kristo muzima, muve mu birura byiyita abakozi b'Imana atari byo. Ahubwo Yesu ababera umukozi, ababera umushumba, ababera umwuka wera, ababere byose, nibwo muzabona ubugingo. Yesu abaho umugisha. Kubyumva no kubitahura ni byanyu.